muri iyo minsi nibwo nabikoze numva uburyohe bwo kunyara n'uburyohe bwo kurangiza nari maze imyaka 8 ibyo kandi nubatse urugo ibyo bintu bitaba bituma mvuga ngo ngize ishyaka n'umuhate aba mama bose bazaza inyuma yanjye n'abambanjirije bose ngomba kubahishurira iryo banga bakamenya ko imiti hari bakanyara bakanarangiza kuko n'icyo kintu kiryohera abagabo ubwo bituvuge ko byavuye mu masengesho wakoze uniyiriza nk'uko bivuze cyangwa kuri uwo muti wanyoye niyirije kubera gahinda n'umubabaro kubera ko numvaga abandi ba mama babivuga ariko ndahamya neza nashidikanye kuko byavuye kuri iyo miti bambwiye kandi nari nyizi ntago nari nzi kwibanga nanywe imiti nkarekuka nkoroha byavuye kuri iyo miti ntago byavuye mu masengesho kuko dufite ikibazo cyishe abantu benshi bagahora mu nsengero basenga urugo rwananiye mana tabara urugo oya irarutabara gute kandi Yesu yaravuze ngo ufite ikingo mpereho niyo mpamvu rero mbwira abadamu bose mbere yo kubanza kujya gutakambira Imana abanza urebe ngo ikibazo kiri he ese ikibazo cyo kuba umugabo wanjye acinyuma aho sije waba ubitera umugabo umugore utoroshye cyangwa ngo anyare cyangwa ngo arangize iki cyose ntagaryohera umugabo nihandi uzasanga abagabo baduca inyuma bakigendera yagera kwangira tsibura ataha sinahava ugasanga ataye umugore n'abana batanu agiye gushaka umukobwa w'ejo bundi ni ikibazo rero gikomeye ndasaba aba mama bose nkurikije gye ubuhamya bwanje fite ndi byambayeho baza bakagana iki ivuriro mererwa neza groupe rikabafasha nanone ngendeye kukababaro uwo mu rugo yabagafite nasaba abapapa bose wihoze umugore kunkeke ngo ntunyara ntunarangiza ahubwo bwira umugore wawe agenda age kwa muganga yivuze urugo ruzubakwa neza nta kibazo kubera ko muri no miss dufite ikibazo kingo kiri gusenyuka kigendeye kuri ibyo bintu kubera ko ikintu nakubwira kano kanya mpagaze ku maguru yanjye abiri mpamye yuko urugo ntirushingiye ku mafaranga n'imitungo urugo rushingiye ku mibonano mpuzabitsina nari imaze imyaka 8 ibyo kandi nubatse urugo ibyo bintu bitaba muri iyo minsi nibwo nabikoze numva uburyohe bwo kunyara n'uburyohe bwo kurangiza bituma mvuga ngo ngize ishyaka n'umuhate aba mama bose bazaza inyuma yanjye n'abambanjirije bose ngomba kubahishurira iryo banga bakanyara bakanarangiza kuko n'icyo kintu kiryohera abagabo umugabo byibuze wakoze imibonano mpuzabitsina byibuze yakagombye kumara iminota 30 bihagije kubera ko umugabo umugore abarangije rero mu gihe wowe waba uri umugabo ukajya gukora igikorwa cy'abashakanye cyangwa se kimibonano mpuzabitsina wakozamo rimwe ugahita urangiza icyo ni ikibazo kibabaza ikindi ntago kuba warikinishije ntago ujye utekereza umugore ngo wumve uburyohe bw'umugore kubera ko abagore turaryoha ndabizi kubera ko nzi ukuntu ndyoha ntago rero kuba ugasanga umuntu yarikinishije aho kugira ngo atekereze umugore ni hahandi dufite ikibazo muri no minsi kuko urubyiruko rwinshi ntago ruri gushaka ntago ndi umupagani navukiye mu idini rya ADEPR ndikuriramo n'uyu munsi ndacyari umwa ADEPR yewe ndi n'umuririmbyi ntashatse kukubwira ko ari naba ndirimbiramo ubwo buhamya ndabufite n'abanzi bose bakubwira ngo Teddy muganga ni umurokore kuba rero naba mvuga bino bintu ntago ari by'Imana yazigera impanira icya mbere ni uko byibuze ingo zakubakika kubera ko Yesu yaravuze ngo mubwire abantu ibyururutse imitima mubabwire inkuru z'amahoro mubabwire ko Yesu ari hafi kuza rero ntago uyu munsi Yesu yaza agasanga iwawe hari umwiryane n'umushiha ntago icyo gihe uzigera ugera mu ijuru niyo mpamvu usaba buri mudamu wese yaba ari umunyagaturika yaba ari umurokore yaba umwisilamu yaba badive gana muganga iyo uje ngasanga nta kibazo ufite ukanganiriza uko umeze n'uko ukora ibintu nkugira inama nkakubwira ngo igendere amahoro uzagenda ukora ibintu amazina yanjye ni Mukantwari Teddy nkaba tugiye kugirana ikiganiro ku myororokere y'abagore n'abagabo mu byatumye ngira intimba yo kuba navura bino bintu nuko byigeze kumbaho nkaba ndi umumama uzi gukora imibano neza nkaba nirekura nta kibazo
kuko na iminsi nabayeho abantu benshi nagiye numva bavuga icyo kibazo bataka bituma afata umwanzuro kuvuga ngo ngiye kuvura kugira ngo aba mama mbereke ibanga nakoresheje cyangwa se aba papa nkaba naragezeho unabyaye kabiri ntanyara ntanarangiza bituma numva ngomba guhugura aba mama bose cyangwa aba papa we byaje kukubaho gute kuvuze ngo arinzwe byara kabiri bitaraba nabyaye bwa mbere ntazi ibyo ari byo ntazi imibonano icyo ari cyo ntanyara ntanarangiza nkazajya njya no gusenga yewe bituma senya n'urugo kubera ko ibyo bintu ntari mbizi njyara n'uwa kabiri nabwo ntabizi bituma umugabo arinda kunta aragenda kubera ko ibyo bintu ntari mbizi ariko niyo mpamvu ushaka guhugurira aba mama bose kuburyo nta mama muzigera usenya urugo bamubaza ngo ntunyara ntunarangiza kubera ko ibyo ni ibintu bivurwa bigakira tugusanze muri farmasi yawe turagira ngo tubwire igitekerezo wagikuye kugira ngo uvuge ngo reka nshinge iyi farmasi nshyire mu imiti izafasha aba bantu muri ubu buryo igitekerezo nagikuye ku bandi bantu bahoraga bambwira nyuma y'ibyo byose bimaze kumbaho ndavuga nti kubera ko imiti nagendaga bambwira ngo ukoresha uno muti bikaba byaza ndavuga nti reka nanjye nkusanye imiti yose kugira ngo aba mama bandi bazaba bari inyuma yanjye batazagira ikibazo uzajya yumva adafite ubushake utarangiza utazi gutanga ibintu ku buryo nabagira inama bikagenda neza ese mwasanze icyo kibazo gihari cyane ku buryo uvuze uti reka nze koko ngikemure hari abari barigeze bakubwira ko ibyo bibazo wenda byeze kuko burya iyo umuganga agiye kuvura indwara cyangwa se ajya kurangura imiti abazi indwara iganje cyane ku buryo iyo miti ariyo ashyira hafi myinshi ku bwinshi wowe nawe hari abakuganaga bakakubwira ko wenda bajya bagira ibyo bibazo nyuma y'icyo gihe cyose aba mama baje basanga buri wese akambwira ngo mbyaye gatatu ariko sinzi kurangiza sinzi no kunyara icyo ari cyo buri undi wese akaza akambwira gutyo numva ni ikibazo gishobora kuba cyaradutse kitoroheye abantu kubera ko hari n'umuntu ushobora kubyara inshuro 9 atazi kurangiza cyangwa atazi kunyara hakaba hari n'abapapa nabo bafite icyo kibazo batazi gutera akabariro bagera mu buriri bakibura cyane rwose kuko abapapa nabo baraza bakangisha inama niyo nicyo kintu cyatumye ngira imbaraga zo kuvuga ngo reka nkore ivuriro ryitemererwa neza kugira ngo ingo zose zigende zikomere zimere neza kuko ubu nta kibazo ufite ndirekura mu bintu byose nta kibazo wari uvuze uti umugabo yaragutaye kubera ko ibyo bintu bitakubagaho ese nyuma yuko bikubayeho byakubayeho yarabimenye aragaruka cyangwa umubeze gute icyo ni ikibazo kitoroshye ku buryo nabasha kukigusubiza iryo nibanga ry'urugo reka tukiveho ugira gutya imiti utangira kwishakisha wayishatse ute wayikuragahe uze no kutubwira mu byukuri harabavuga ngo ibi bintu bigendana n'imiryango ibyo uvuga byo kutanyara cyangwa kutagira amavangingo ku bagore ko biterwa n'imiryango biterwa n'iki ese wowe mu byukuri kuva watangira kubikora uguraza no kutubwira nyine ukuntu imiti uyitegura kuva watangira kubikora harabajye baza kukubwira ko aricyo byatanze ya ibyo ni ukuri kuva iyo myaka 8 namazemo nkayibyara kabiri ntago ibyo bintu nari mbizi bituma nkora ubushakashatsi bwo gukora imiti ariko iyo nkurikiranye amateka bambwira ko nkakaka muri iki gihe ko bavuga ngo kaka ashobora kuba yarigeze kuzajya avura abantu muri babandi bari abagakondo kera kubera ko niyo mateka mbaza nkabaza impamvu ibyo bintu nabo narabashije kubikora kandi aba mama bose cyangwa aba papa bafite iyo kibazo mu myororokere iyo bangannye barakira nta kibazo bakamera neza mbere yuko turi buze kugera kuri iyi miti ukatwereka n'ibyo ivura ese ni nkabangahe kwijana reka wenda dukora ijanisha kuva watangira kubivura bakugannye baza kugushimira bavuga bati rwose wa muti waduhaye hari icyo wakoze ngereranyije igihe maze ndi kuvura byanze bikunze ntago nakwiha ijana ku ijana ariko bya nka muri 90% bose baza kumbwira ko bameze neza ingo zabo zimeze neza nta kibazo umumama utaragiraga ububobere iyangezeho ububobere buraza nkamwigisha uko agomba gukora ibintu neza urugo rukagenda rukagira amahoro nta kibazo
akoroha akamenya uburyo ari bwite ku mugabo kubera ko muri no misi ingo nyinshi cyane ziri gusenyuka umugabo akajya hanze hanze bayagerayo akishakashaka akabona aribonye mu buriri igikorwa kikagenda neza ariko yageriwe mu rugo ba ntago nzi nimba ari kibazo cyo kurambirana cyangwa se kutaganira ugasanga mu rugo biranze ariko iyo babashije gutera intambwe bakaza bagasanga muganga Teddy ndabafasha bose nta kibazo bikagenda neza nk'abarwayi benshi bakugana ese ubona uburwayi bagenda bahuriraho cyane ari ubuhe urugero nko kuba papa aba papa barangiza vuba bagacika intege kandi cyo numva ari ikibazo nta kuntu wabona umugabo ungana nuriya aje akakubwira ngo ngera mu buriri ngahita ndangiza icyo ni ikibazo kimbabaza mu mutwe wanjye nkumva ndahangayitse nkumva uwampa kuzenguruka isi yose mbwira ngo nta mugabo ujye urangiza vuba umugabo byibuze wakoze imibonano mpuzabitsina byibuze yakagombye kumara iminota 30 bihagije kubera ko umugabo umugore abarangije rero mu gihe wowe waba uri umugabo ukajya gukora igikorwa cy'abashakanye cyangwa se kimibonano mpuzabitsina wakozamo rimwe ugahita urangiza icyo ni ikibazo kibabaza wakagombye kugana muganga Teddy akagufasha kuba mama ugasanga nk'umumama arajya gukora imibonano mpuzabitsina ugasanga arakomeye uwo rwose gyewe ndakurahiye ntago nanabikora nakubwira niba wigendeye gato uzabanze witegure kuko birababaza cyane kuba mama nk'uko mbizi ukabara babone ibisubizo ibisubizo birahari umumama wese uvuga ngo ntarangiza kandi abamama benshi cyane ntago barangiza ntibazi no gukora imibonano mpuzabitsina yewe banacima ubushake bubabukeye umumama wese wumva ko yaba afite ikibazo cy'uko atarangiza cyangwa atazi uburyo bw'imibonano mpuzabitsina yaza akagana muganga Teddy imiti turayifite ukagenda ukamera neza cyane rwose urugo rwawe rukagenda rukamera neza mukishimana n'umugabo ku buryo ahantu hose umugabo yaba ari yagutekereza kaza cyangwa se yaba ku mupapa ma shingiye ku bintu nzi no kubyo nagiye mbona aba mama bose ko bakabayeho 99% baroroshye banatanga ibintu neza rero niyo mpamvu mbwira ngo nta papa n'uyu n'umwe ugomba guca ku ruhande ngo ace ku rundi ngo umugore wanjye harabavuga ngo ngwarabishye ngwarakomeye 99% abagore bose bararyoshye buri mugore w'umuntu wese araryoshye niyo mpamvu saba aba papa kugira ngo baze batugane tubagira inama iyo tukugira inama tugasanga ntaga ari ikibazo cy'ukurwara tuguha ubufasha ukagenda ugakora ibintu neza ubona bipfira hehe ese ni ku ruhande rw'abagabo cyangwa ni ku ruhande rw'abagore nk'uko waruvuze uti umugabo kagera mu rugo ugasanga rwose arishatse aribuze kandi ari umugore we ubona bise bipfira ku mugore cyangwa bipfira ku mugabo tugiye ku bagabo urubyiruko rwishi rwarikinishije kubera ko ubuzima tugenda tunyuramo harababa bari muri eterina harabagiye kuba mu bigo bitandukanye kugira gucika intege akenshi bituruka mu kwikinisha rero iyo umuntu ambwiye ngo yari ikinishije niyo yaba yarabipimye n'umunota umwe akagerageza kubikora nk'umunota umwe cyangwa icyumweru kimwe imiti irahari muha umuti akagaruka mu buntu gitsina cyo kikagaruka mu buntu nta kibazo kikagaruka cyari kimeze niyo mpamvu saba umuntu wese waba ari umusore cyangwa ari umupapa yarikinishije bimugiraho ingaruka yaza nkamufasha nta kibazo agakora igikorwa neza uvuze ku bagabo gusese abagore bo ntibijye bibabaho kwikinisha aba mama nabo bibabaho buriya cyangwa abakobwa nabo bagomba kuza tukabafasha ariko cyane cyane giye w'ikintu kimbabaza cyane ni ku bagabo buriya umugabo aramutsaje akambwira ngo dutangire igikorwa agahita arangiza numva narira cyane menya nahita naniyahura rwose kubera ko buriya byibuze mu minota 10 umugabo bakiri kugutegura mu minota 15 abatangiye igikorwa noneho nanjye mu minota 20 mba ntangiye kumwiyumvamo nibwo nkubwira ngo ya minota irazamuka ikagera ku minota 30 twese tukagira mu gikorwa rimwe nkarangiza nawe ukarangiza se biterwa n'iki wa mugane kuba abantu batekereza kwikinisha wowe nka muganga ubona akenshi biterwa n'iki kwikinisha bituruka ku bintu byinshi cyane urugero nko kubasora ashaka kuvuga ngo ntazarwara sida
cyane tugende nko ku madini harabo kutubwira n'ingaruka zabyo tugende nko ku madini cyane nkayo se tuve nkaba rokore shobora kuvuga ngo batazambona nagiye gusambana cyangwa bakambona ndi kumwe n'umukobwa icyo ni ikibazo kindi gikaze akajyaho akikinisha akarangiza ariko azirikane neza yuko mu gihe azaba baye umugabo azajya acika intege umugore awego aza umugabo azajya acika intege nagera mu buriri yiburi kwa kwibura nti hahanda zakoza amagahita arangiza hari uwaza ku ruhanda agahita akora igikorwa kikagenda neza niyo mpamvu rero saba umuntu wese waba warakinishije yikinisha cyangwa se saba umuntu wese w'umugabo waba uzi ko arangiza mu minota 5 uwo nguwo nangane icyo kibazo turagikemura mu ivuriro ryamererwa neza ukora igikorwa kigende neza ushimisha umugore wawe nawe wishime kandi umugabo wese uzabona urangiza vuba ahorana pressure ahorana ibibazo ahorana umubabaro ahorana umushiha niyo mpamvu rero icyo kibazo natekereje ngo tugikemure burundu kiveho nize ingaruka ziwe mu kwikinisha kugira ngo nababandi wenda bikora bumve ko hari bibategereje ingaruka zo kwikinisha ni nyinshi igitsina kiri tuna kigasubira inyuma ikibuko cyakagombye kuba kingana ikindi ntago kuba warikinishije ntago uje utekereza umugore ngo umve uburyohe bw'umugore kubera ko abagore turaryoha ndabizi kubera ko nzi ikintu ndyoha ntago rero kuba ugasanga umuntu yarikinishije aho kugira ngo atekereze umugore ni hahandi dufite ikibazo muri no misi kuko urubyiruko rwinshi ntago ruri gushaka ugasanga umuntu agize imyaka 35 nta mugore afite bamubaza akavuga ngo ndacyashaka amafaranga kandi kera bashakiraga 2022 ibyo rero ni ingaruka ziterwa no kwikinisha kandi kwikinisha ni indwara mbi cyane niyo mpamvu saba umuntu wese aho yaba herereye yaba ari ku isi yose yasanga muganga Teddy mu kigo cyamererwa neza icyo kibazo turagikemura kikavaho burundu gato yasubiye inyuma gato yanababwiye ubuhamya ko nabyaye kabiri ntazi kunyara ntazi no kurangiza numva ngiza agahinda kenshi cyane kuko mu rugo hahoraga impagarara bigezaho fata umwanya njya gukora amasengesho y'iminsi 3 sinasengeye kubona akazi cyangwa kubona amafaranga naravuze ngo mana uri mu gihugu cyo mu ijuru abandi badamu twirirwana bose bavuga ko banyara bakanarangiza bikabashimisha ngirira ibambe wibuke ibyo nagiye ngukorera byibuze ibyo bintu uzabime narayarangije ndagenda subira muri muvoma zanjye ntibyatinze gatoya hari umumama nabiganirije ambwira umuti nanku ndamubwira nti uwo muti n'ubusanzwe ndawuzi nzi ko ushobora kuba uvura ifumbi yo mu nda ukanakiza amamibe ndambwira nti ariko nta kibazo ngomba kuwunywa nkareba narawunyweye nicyo kintu cyatumye mu buzima bwanjye mpita nta nibiro nagiraga nahoraga ku biro 50 uyu munsi ndi umugore ufatika ngeze ku biro 65 iyo umugabo yakoze imibonano mpuzabitsina neza n'umugore we biba byiza bageza aho ibyo baganira kubera ko iyo umugore arangije hari ibintu ahita akubwira ati dufite ikibazo iki n'iki nawe iyo warangije ukabona yakuryohereje uramubwira ati ibyo byose nta kibazo tugomba kubikemura ni hahandi bavuga ngo urugo rwo kwa runaka umugabo bamuhaye inzaratsi nta nzaratsi zibaho ibyo ndabihamya ku maguru yanjye abiri inzaratsi za mbere zibaho ni urukundo umuntu ariko kubona ahise wenda atekereza ati uyu mugore ni umupagani wo ku rwego rwo hejuru utinyutse akavuga ibintu nk'ibi ngibi gira icyo uhita umusubiza akashanye ntago ndi umupagani navukiye mu idini rya DPR ndikuriramo n'uyu munsi ndacyari umwa DPR yewe ndi n'umuririmbyi ntashatse kukubwira ko ari n'abandirimbiramo ubwo buhamya ndabufite n'abanzi bose bakubwira ngo Teddy muganga ni umurokore kuba rero naba mvuga bino bintu ntago ari by'Imana yazigera impanira icyambere nuko byibuze ingo zakubakika kubera ko Yesu yaravuze ngo mubwire abantu iby'ururutse imitima mubabwire inkuru z'amahoro mubabwire ko Yesu ari hafi kuza rero ntago uyu munsi Yesu yaza agasanga iwawe hari umwiryane n'umushiha ntago icyo gihe uzigera ugera mu ijuru niyo mpamvu saba buri mudamu wese yaba ari umunyagatulika yaba ari umurokore yaba umwisilamu yaba abadive gana muganga iyo uje ngasanga nta kibazo ufite ukanganiriza uko umbeze n'uko ukora ibintu
nkugira inama nkakubwira ngo igendera amahoro uzagenda ukora ibi nibi iyo uje tukaganira nkumva ibindi uko bimeze ndakubwira ngo ubu ni uburwayi akira imiti ugenda ukire ese imibiri y'abantu ko idateye kimwe muganga Teddy wizeye cyane ko imiti yawe uko wayitanze ariko igirira kamaro buri mubiri wayakiriye cyane rwose kubera ko ni ibimera twakoresheje ibimera turabitegura neza umuntu ku buryo awunwa akumva nta kibazo urugero hari nk'uwo ku badamu nahere nko ku badamu ndebe uburyo namaze iyo myaka yose mbabaye yikurira bamaze kungira inama y'umuti nakoresha ha iyo miti yose naragenda yiteranya ni ibyatsi bigeze kuri bitanu ko bari bambwiye ngo mbiteke mbinywe ndavuga nti mu gihe nzaba ndi kuvura shobora kuyikora ari amafu kugira ngo nzabone uko nyipakinga hari niba ari amazi kugira ngo umudamu uzaza nkumva babaye nkuko narimbabaye nzamufashe uwo muti na wisibanga ry'umugore umugore arawunwa akamera neza ububabere bukaza amazi akaza agatanga ibintu neza akirekura mufatanya hamwe n'uwo bise ibanga ry'urugo uwo muti ibanga ry'urugo umugabo n'umugore barawukoresha bose ko bari mu rugo barangiriza rimwe kubera ko iyo abagabo bara umugabo n'umugore iyo barangirije rimwe biba byiza cyane mugira ibyo muhita muganiraho ndakomeza njya gushaka noneho iyo abagabo y'umwihariko ku giti cyabo kuko nabo nabashije kuyimenya hari uwo twise kanguka mugabo ni hahandi ushobora kuba warikinishije iyo nguhaye uwo muti uragenda ukamera neza cyane turagenda none hari undi wo rwose bita susuruka ni hahandi bavuga ngo umugabo yaribuze hahandi umugabo bita ngo inkoko urayibona inkoko idoma kukanikamira ni hahandi umugabo agera mu gikorwa cy'abashakanye cyangwa cy'imibonano mpuzabitsina yakozamo rimwe bikaba birarangiye niyo mpamvu navuze ngo reka shake susuruka mugabo ku buryo nugera mu buriri ugomba kwibona hahandi n'umugore muri kumwe avuga ati urakoze sheri dutekereje ku bagabo natekereje gukora boost ni umuti mwiza cyane nkorera iminatoro iyo ni imiti igendana no ku bagabo bikinishije bakaba banarangiza vuba bakaba banacika intege hari ukuntu umugabo ajya gukora igikorwa pe akagitangira igahita icika intege ukabona rwose nta no guhaguruka birababaza iyo miti rero irahari uramutse wumva muri ibyo bintu byose nagiye mvuga hari n'uwo twita getwa uwo nawo ufasha ku bagabo ku bijyanye n'igitsina cyagiye kituna kikava mu buntu bwacyo uratugana tukagufasha uramutse rero wumva ushaka kugana ivuriro mererwa neza ukurikiranye n'ibyo nababwiye byagiye bimbaho ibyo mvuga je n'ibyambayeho nibyo numvanya abandi wahamagara kuri nimero igendanwa 0783252579 nayisubiramo uramutse ushaka kugana ivuriro mererwa neza wahamagara nimero igendanwa 0783245579 cyangwa ugahamagara nimero yindi igendanwa 0788151362 waba ukoresha Tigo nabwo wahamagaza 0782581362 ahantu hose waba uherereye mu Rwanda ushaka kugana ikigomererwa neza groupe usanze umuganga Teddy nk'umugore wahuye n'ikibazo kikamubabaza nkarinda ubwo njya no mu masengesho n'ibintu byari bimbabaje cyane n'ukuri pe narababaye ndarira hahandi ushobora kumva yuko ni ibintu ntago njya mbyiyumvisha ariko njya shima Imana ko yagize iki kemura aho waba uri hose mu Rwanda ufata imodoka rika kugeza Nyabugogo uzamuka nk'ugiye kimisagara ugera kuri station Meru uhamagara izo nimero hafi aho hari abantu bakungezaho nkagufasha na ukagenda ukazajya unezerewe urabibona ko meze neza ibiro byariyongereye ndumuma mushima Imana nta kibazo mu rugo mfite yaba n'abandi bose bazumva bashaka ko mbagira inama yaba ni mu madini bazansanga nkabaha ubuhamya nkanabereka uko bagomba pasitoro namara kubona iki kiganiro akagutenga bya bindi bajya bita gutenga cyangwa guhagarika uzabyakirute ba nzabyakira neza kubera ko umunsi nari mfite ikibazo mbabaye
nabaga ndi muri korali je nararaga ijoro ndi iki kibazo nkikubaje kobera ko nziko usanga mu madini batemera cyane ikiganiro nk'iki ngiki dukoze icyo nicyo kibazo dufite muri no misi kubera ko mu madini uyu munsi mereye cyane cyane muri ADPR ingo zabo zarindimutse cyane zirimo zirasenyuka kandi abo twita abapagani hanze baba kobwa baryoheje bakubaka ingo ingo zabo zirakomeye ahubwo yaba ari umupasteri uzanyumva yaba ari uwo mu barokore yaba ari uwo mu baporo ndasaba ngo mushishikarize abagore banyu bagende bivuze bagane muganga Teddy kumagarika nta kintu byanwara nabyo na wasengera nahandi nasengera nahandi icyo mpfa nuko imana izampembera ko harabo warokoye harabo narokoye cyane nta kuntu uzabona umuntu yubatse urugo rumaze imyaka 10 batangiye kubona umwuzukuru ngo urugo rurasenyutse kandi amadini arahari ugasanga ni bya bindi nabwiye abantu pastor yagiye kubasezeranya bishobora kuba binambabaza cyane pasteur ababwira ngo tugiye gusezeranya abano bantu ntago baba bagiye kubasezeranya ahubwo pasteur we abagiye kuzuza inshingano z'ibyo abantu bo bari bemeye gusezerana ahubwo pasteur wagiye kubibakorera warangiza akakubwira ngo muzabana mubimo mu byiza ngo mubyaye mutabyaye ako kanyaranyije kubashyiraho umuvumo ahubwo yakagombye kubabwira ngo mugomba kubaka urugo mukamera neza ashingiye uko yubatse urugo nicyo kibazo dufite muri no minsi ingo zifite ibibazo rero nibaga nivuriro mererwa neza mbafashe nge nari mbabaye n'uyu munsi ndabihambya mba numva uwama mikoro ishobora kuzenguruka isi yose nta mu mama n'uyu numwe utanyara cyangwa ngo arangize nta n'umugabo ubaho ucika intege umugabo igitsina kitunye naze uwo yambabaza nanarira rero niyo mpamvu icyatumye izo ngaruka zose ziba twaragikemuye imiti irahari nibatugane kuri mererwa neza tubafashe nizihe ngaruka zabamo mu gihe umuntu yaba yanyoye doze irenze cyangwa se yanyoye uyu muti akawunywa ari mwinshi ntago nta gushobora kunywa mwinshi kubera ko nagiye nyitegura nkurikije uko nange nawungweye iyo uri umumama tujye kuguha umuti w'abagore ushobora kukubwira ngo urakoresha utwiko tubiri cyangwa dutatu mu gitondo na nimugoroba nta kibazo yaba umupapa ashobora kukubwira ngo uranywa ibiyiko bibiri gusa njya mbwira abantu ngo uwampa kumenya imiti y'amoko yose nakiza n'imiti mibabaye navura abantu bose ariko Kristo azafasha muri byose nta kibazo yego mbere yuko dusoza iyi miti ni wowe uyikorera cyangwa ufite ahandi uyirangurira iyi miti yose nabagaragarije nijye uyikorera ku giti cyanjye uyikora mu biki nyikora mu bimera kubera ko nuwa uwaba ashaka kuvuga ngo azagira ibya nyibukiraho yazaza umunsi naba ngiye kwitegura ndi mu mashyamba tukajyana byaba ari urwibutso rwiza kandi ikintu usaba abadamu cyangwa abapapa numva ko abantu bose bazanyigiraho bakamenya ibyatsi byose njya mbwira abantu ngo nuca kunya barasanya ntuzayikandagire kuko ishobora kukukiza kuba warikinishije nuca ku gikakarubamba ntuzakice kubera ko gishobora kugufasha inzoka nuca ku ikaritus icyatsi cyose uzacaho ujye ugisigasira kubera ko niho nkura ibi byose murakoze Teddy turagushimiye cyane turagushimiye rwose ku kiganiro tugiranye ku mwanya waduhaye tukwifurije rero gutera imbere tukwifurije gukomeza gukiza abantu wa mugani wawe abakugana niwo ubazi ibibazo baba bafite ukomeze ubiteho ukomeze ubakemurire ibyo bibazo ukomeze ubafashe kumererwa neza nkuko n'irivuriro ryitwa mererwa neza group murakoze cyane namwe ndabashimiye n'ubutaha muzagaruke kugira ngo mbashe gufasha abanyarwanda n'abari impande z'isi zose tukiraho gatoya ndafa hari icyo nasobanura ku bantu bari ku isi yose bazambona nemereye kohereza imiti mu mahanga hariho hose ndendaga kubaza nti umuntu uri kure uwo mutu uzamugera hose ya ku bantu bose bari mu mahanga nemerewe kuboherereza imiti ikabageraho nta kibazo uhamagara nimero zacu zimwe mwabonye imiti ndayohereza indege ikabageraho mboherereza resi mukanyereka ko nta kibazo aho wabuherereye hose ku isi nemerewe kukugezaho iyo miti murakoze cyane Teddy
Shuti bakunzi ba Free Max TV ahangane turi gusoreza ikiganiro cyari kiza cyane ariko umwanya ntabwo udukundiye ngo tube twakomeza kugira ngo muganga tubwire byinshi gaba ubuhamya bwe bwite murabwumvise namwe ubwanyu mufite ubwanyu buhamya ariko ngira ngo aje ari igisubizo kuri benshi muri mwebwe mwari mufite bimwe mu bibazo ashobora gukemura nimero nizo mwazibonye ahasigaye no kuzamugana ubundi mukamererwa neza mu ngo zanyu mukazubaka zigakomera ndamushimiye cyane muganga Teddy nshimiye namwe mwese abo twatangiranye ikiganiro kugera hangaha tugisoreje wibuke imbere yawe handitse subscribe uhakande niba hakiri mu ibara ritukura ndetse kandi no ku ruhande kunzogera